Ikaze karibu kaze kaze kuri Irisa TV muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu ndabakunda ndabishimiye ndabashimira cyane ni umugisha ukomeye kubona mutwumva kubona mudutega amatwi kubona muha agaciro umwanya tuba twahaye agaciro natwe wo kucakashaka no kugira umutwaro no guhaguruka muri iki gihe kugira ngo tubashe gukora vision na mission y'umurimo twahamagariwe nka Irisa turabashimiye cyane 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 comment mukomeje kuduha encouragement mukomeje kuduha benshi muri kutubwira hirya no hino mu bihugu bitandukanye mutubwira ngo big up mutubwira ngo courage mutubwira ngo félicitations mutubwira bon courage bon travail turabashimiye cyane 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 n'ukuri n'umugisha ukomeye ndabishimiye kandi sankuraje biranera umwete biradutera umwete wo gukomeza gusenga tuvuga ngo mana ufashe ubwoko bwawe kugira ngo tube umugisha muri iki gihe Irisa TV rero twagarutse nkuko mubizi mubimenyereye mumaze kubibona wenda haruguye kuri iyi video ariyo ya mbere ariko dufite vision dufite mission imwe yo kuvuga ngo dukore self education twige twiyigishe dushaka ibintu twiga tube epanui bitekerezo byagutse umutima wagutse twaguke tuve ku rwego rumwe tuve mu bintu tumenyereye dukore ibindi bintu tutamenyere kigira kabiri tuganire n'umuryango twahagurukiye divorce gusenya icyorezo cya divorce tugihereye mu mizi mu buzima bwo mu muryango mubana hari umunsi ndabapromisinze ko tuzakorana ikiganiro n'abana tugakora ikintu hamwe n'abana kuko ça fait partie umuryango ikindi tuzakora coaching nka mission ya Irisa TV coaching mentoring of young people aba jeune abantu bakiri bato muze tubabwire tubaganirize hari ahantu twa imyobo twaguyemo hari ibisate by'amacupa byadukataguye hari amabuye twasitayeho hari amaerreur twakoze mu buzima twifuza kubabwira kugira ngo namwe mutigira wari imisi y'ubujiji twagize nubwo bibiri tubwira ko iyo minsi witeka yirengagije ariko tubibwira abantu bakiri bato kugira ngo turebe ko aharaho batazagwa muri iyo mitego ngiyo Irisa TV rero icyama mugakora subscribe icyama mugakora share icyama ukabwira inshuti yawe uti nyaboneka iyaboneshe hano hantu kugira ngo ibiganiro bigiye kuza mu minsi iri imbere ho tuzakora cyane tumaze kubona ibikoresho tuzakora cyane rwose turabibijeje hamwe n'Imana tuzakora iby'ubutwari ibyo turabyizeye ibyo ni isezerano dufite muri uyu mwaka wa 2022 ni ukwiruka we run tugana ku ntego murakoze cyane uyu munsi rero tubafitiye ikiganiro kiryoshye dufite ikiganiro kiryoshye cy'amabanga ane yubaka urugo yubaka umuryango yubaka urushako ruzima amabanga ane yubaka urugo amabanga ane areba umugabo areba umugore areba umuntu utarashaka areba umuntu washatse akureba wowe wese uri kunde ayo mabanga ane rero nubwo tuvuga iby'urushako ntabwo we are not experts ntabwo tubizi cyane nubwo tubishoboye cyane gusa nuko dufite umutwaro wo kuganira n'inshuti n'abavandimwe wo kugira ngo turebere hamwe ko ahari twakubaka umuryango mwiza ni umutwaro dufite natwe turiga natwe turaterwa natwe turabihirwa natwe turi ku musozi rwose aho duterwa imyambi n'ibisanzwe ariko kandi tuvuga tuti nta rugo ruri perfect rubaho cyo narakibonye maze kukireba warongorwa n'umupasteur warongorwa n'umuhanuzi warongorwa na n'umuntu turutse hehe wize PhD ufite za PhD zingahe warongorwa n'umuntu utarize wenda ukavuga ati ibi nibyo byamfasha warongorwa n'umuntu w'imyaka mikeya uruta imyaka cyangwa ukarongora umuntu urusha imyaka myinshi peu importe critère n'ibindi byose twakwiga cyangwa wabwirwa nta rugo ruri perfect rubaho
genda niba ari byo baheraho bavuga ngo zirara zishya bavuga ngo ibiki n'ibiki ariko sinze ahantu uzi hari perfect nabwo nzi ku kazi kawe niba hari perfect nabwo nzi muri business niba biri perfect sinzi rero igituma ufata urugo rw'abantu babiri baje bari unperfect bakaza mu rugo urumva bari we perfect kuba perfect si cyo tugambiriye nanubwo ari cyo rwose twifuza ahubwo turifuza urugo ruhire nkuko bajya babitubwira mu makwe urugo ruhire rero ntabwo ari urutagongana ntabwo ari rwa rundi rutagira accrochage cyangwa se ngo rugire udukimbirane turaho no biriya nibyo ça fait partie y'uburyohe bw'urugo nibyo tukweshanja no kugira les idées de tukubitaniramo gutya twarangiza hakavukamo ikintu kizima njye mbireba iyo tufite projet tugiye gukora n'umutware wanjye tura diskita popopo tansuka zamuka uravuga ati noneho hano harahiye ku mugana ariko finally hakaza kuvamo resulta y'ikintu kizima nkavuga ni wow wonderful narabimenyera rero naragambira avuga ni bino bintu biranduhije niba ari nabyo bino bita urugo njyewe ndarushye ariko nageza aho mbona ko bijya bibyara resulta nziza muri za discussion muri koko papapapa rero nituvuga amabanga yubaka urugo ntugire ngo nibigiye kuza kuba perfect ngo bibe byere nta byera ngo de ibanga rya mbere ugomba kumenya intege nke za partenaire wawe partner wawe umuntu mukundana umuntu mubana umugabo wawe umutware wawe umugore wawe ugomba kumenya ko agira weakness ugomba kumenya côté faible yiwe ugomba kumenya ko hari ahantu ajya abera umuntu mubi ko buri muntu wese agira akantu ke kara ahantu agakovu cyangwa akantu k'intege nke cyangwa akantu urabona yuzi uruhande uberamo fort yuzi ko hari ukuntu ubwata buri muntu wese mbabwiza ukuri agira intege nke rero ikintu bigusaba iyo wamenye intege nke za mugenzi wawe bigusaba cyangwa se bigufasha kumenya ukuntu yijera kumenya ukuntu umanaginga aho hantu sibyo wamaze kumenya intege nke za mugenzi wawe ubasha kumufasha kuzivamo kuko urugendo rw'urugo rwo kubana ni urugendo rw'abantu babiri ukareba ukavuga ati njyewe mfite intego yo gufasha mugenzi wanjye kuzava muri iyi weakness kuva hano hantu akava kuri uru rwego akazamuka ku buryo mwicara mukavuga muti kuva aho twamenyaniye nashingiye urugo nagiraga amahane none amaze gushira nanari umuruhubagurika none maze gushira so urugo rero turufate nk'ahantu umuntu agenda etide de caractère ukabanza ukamenya intege nke ze ukiga uburyo wamufasha kuzivamo icya gatatu ukiga ukuntu ubana nayo ko ntabwo ari byose bihinduka ntabwo weakness zose zihinduka ntabwo faiblesse zose z'umuntu ntiwicare ureba umeze nk'umuntu uri gucungana n'igi ngo rivemo umushwi ngo uvuge ngo mugenzi wanjye ngo ntegereje ko ahinduka si ngombwa ahubwo iga ukuntu ubana nayo ikindi wirinde guhora umucyurira wirinde guhora uyireba iyo ntege nke izo ntege nke za mugenzi wawe ntaba arizo utumbira gusa ntutumbire ibibi kuri mugenzi wawe kuko iyo urebye ibibi bye gusa akaba ari byo uzajya uhora ureba bikubuza kuzamenya ibyiza bye no ku exploita ubinezerere ubyishimire ahubwo bijye ujye ubibwirwa n'abandi oya reba kalite nziza z'umuntu wawe uzishimire ube proud yazo ujye uhora uzibuka ujye uhora uvuga uti wa ndamukundira kwaraka kuko hari igihe muri fiancée cyangwa iyo mugikundana n'umuntu uhura n'umuntu akakubwira utuntu twiza tw'umu partenaire tw'umufata nawe ariko wamara kugera mu rugo utuntu tubi akaba ari twure ukibaze se bya byiza byaragiye ahubwo twaguye mu mutego wo kugera mu rugo ugatangira kumera nk'aho ubaye polisi cyangwa umuditere uhora ushakisha utuntu tubi muri mugenzi wawe please remember ibanga rya mbere ugomba kumenya ko partner wawe afite weakness ahantu kandi nubwo ayifite
ujye wireba nkuko utunga urutoki gutya umenye ko izi ntoki zose ziri kukureba. Remember nawe ufite weakness zawe, genda ahari nuko we adahora zikubwira. Abagore nitwe duhora tuvuga gusa cyane ibibi by'abagabo bacu, abagabo kubera ko bo batazi kwivugira bo kenshi ntago babikunda kubikora. Ariko n'abagabo mu rugo agoza kunkeke ahora kubwira nje narakubwiye uje ugira isuku, nje narakubwiye uje wisiguke, nje narakubwiye. Basi wakwihanganiye mugenzi wawe iyo weakness afite ukamufasha kuyivamo, cyangwa se niba ubona bidashoboka bana nayo. Ako ni kamwe, iryo ni ibanga rya mbere. Ibanga rya kabiri, buri muntu wese agira amateka mabi. Uganiriye na mugenzi wawe, buri muntu agira background, buri muntu agira amateka, kandi mu mateka y'umuntu habamo na mabi. Ushobora kuba warawumweho urumogi, ushobora kuba warabayeho mayibobo, ushobora kuba warabayeho ubuzima bubi, ushobora kuba warabayeho indaya. Ibaze nk'umuntu akarongora umukobwa wigeze kubaho indaya mu muhanda, bitewe n'ubuzima n'uko mwaganiriye, kuko birashoboka ko wamukura mu muhanda akaba umugore muzima kurenza wa wundi wakuye mu rusengero. Bibaho rwose, ingero turazifite nyinshi. Ntabwo kuba umuntu afite amateka mabi bisobanura ko uyu munsi ari mubi cyangwa se atazaba mwiza. No, niba ubanye n'umuntu ufite amateka mabi mu buzima bwa buri wese habamo amateka y'umukara, ubuzima bw'umwijima, si ngombwa kuzajya wirirwa ubumucyurira, si ngombwa kumucyurira ubukene n'ubutindi bw'iwabo uzi, si ngombwa, si byiza kumucyurira utudega twe uzi yakoze, si byiza. Menya ko buri muntu wese mubana umubana harimo mwembi mufite amateka mabi y'umukara. Impamvu yamenya niki? Iyo reactinze mu buryo ubu n'ubu, niba uzi ko umuntu mubana yabayeho mu muhanda, yabayeho mayibobo, yatawe mu buryo bwinshi, ubusi yamanukuye igitutsi akagutuka igitutsi cya kindi kiri bizarre, ntuzikange uvuge uti kamene mu mutima ubyakira, uvuge ngo twadusigisigi two mu muhanda turacyamurimo. Wihanganira amateka y'umuntu, please muzagenda mubana yiga, ntibavuga bavuga, hazareka gutukana, hazareka kureactinga ko akundi. Iryo ni ibanga rya kabiri nkwibiye rigomba kukuyobora mu rugo. Ugomba kumenya ko umugenzi wawe nawe ubwawe ufite amateka y'umukara. N'igihe byazamutse ukimenya ukavuga uti amateka cyaki cya gipube kimbamo cyazamuye, mana wabona regare iyo za iyo regare yazamuye icyuka nko muri dusha cyangwa n'ahandi ukikazamura. So ujye wimenya, numenye na mugenzi wawe igihe regare yafungutse bigenda bite, igihe amateka y'umukara yazamutse wa munuko uwo mu mutima w'umuntu ujye uzamuka. Icyo ngicyo wakimenye kiragufasha. Ibanga rya gatatu nuko ugomba kumenya ko buri rugo rugira defi, rugira test yarwo. Nyabuneka nshuti zanjye, iyo mubona abantu bagenda bafatanye, iyo mubona abantu bagenda bakundanye, iyo mubona abantu baraho bizihiwe, ntabwo bihora ari ala rose. Hariho up and down, hari uruganda rw'umuriro, hari amajoro yo gukubitwa bagira, yo guhondagurana bacurana, yo kutumvikana. Iyo babonye rero bifataniye amaboko ukahora wifuza ngo ugende ifuza umugabo mwakanaka, nge nibonera ruriya rugo rwiberaho muri paradizo kubera ko bahora bapostinga, kubera ko bahora basohoka, nge icyama nkagira urugo nka ruriya. Moshe, ntukajye upfa kwifuza ibyo ubonye byose, ntabwo uzi igiciro bishuye. There is a price, hari igiciro bishuye, kandi nabo byanze bikunze. Buri rugo rugira defi, rugira majoro y'umwijima, ariko hari ijoro ry'igitondo, hari igihe cy'umunezero. So icyo kandi ugomba kukamenya nk'akabanga ukakitwaza, ukavuga ati nubwo nzamutse. Hari indirimbo nkunda ivuga ngo n'Imana yo mu musozi is the god of mountain in the mountain, ikaba na god in the valley, ikaba Imana. Toko n'urugo ujye uzamuka igihe munezerewe, ariko umenye neza ko hari n'igihe muzaca mu ruganda, rwa ruganda cya gihe petetre cy'uburwayi, umanitse amaguru mu bitaro. Iyo ni defi, mufatanye, mukennye, mwabuze epfo na ruguru kredi, bagiye kubatereza cyane. Ni defi nyinshi, ni ahantu henshi abantu bajya baca mu ruganda rw'urugo, hahandi mufatana mukarebana mu biganza mukavuga muti
ubuzima turi gucamo nibiki ko bibishesheri mushobora kuba muri guca mu bukene bukabije mushobora kuba muri guca mu madeni bikabije mushobora kuba murwaje umwana mugafatana mushobora kuba mutwite indika bashikikavamo mubireba mukabati ya ivuye so buri rugo rugira umunsi cyangwa ibihe byo kunyuzwa mu ruganda hamwe tumukaje uvuga ati bariya nimbe nabo oya there is a price to pay now ihanganira ibihe uri gucamo by'umubabaro by'agahinda birunaka shobora kuba ari na crise emotionnelle umwe muri mwebwe afite ukuntu afite panique afite ukuntu atari kwitwara neza ihangane nimumara guca muri urwo ruganda nimumara guca muri uwo muriro muzakayangana nka kwa kundi zahabu bayicisha mu muriro niko na buri rugo rugira umuriro rucamo ihangane rero kandi ukomere icya nyuma cya kane ngiye gusorezaho ugomba kumenya ko umunsi wakoze mariage umunsi wakoze ubukwe umunsi wabanye n'uwo mugabo wa cyangwa n'uwo mugore wawe washoje intambara tu as déclenché la guerre you declare the what intambara nyine urumva washoje intambara ni ukuvuga ngo ubuzima bwo mu rushako bwo mu rugo ni intambara uba washoje kuko hari abanzi benshi batifuza kuba mu rugo ntabwo urabona umuntu mungana mufite imyaka imwe utarashaka imyaka ingana utarashaka cyangwa se wagiyeyo akagaruka cyangwa se uwo byananiye cyangwa se wapfakaye cyangwa se I don't know watsinzwe sibyo ntabwo uramubona ese ugira ngo ibyahize uriya kugera ku rwego aho bimuvana mu rugo wowe ntibiri kuguhiga menya neza ko umunsi wambaye kariya gatimba ukambara ino mpeta ukavuga ngo ninjiye mu rugo ujye umenya ko winjiye muri terrain y'intambara ujye umenya ko winjiye ahantu ushoje intambara mu isi y'umwuka no mu isi y'abafatika hari abantu bakundaga umugabo wawe hari abantu bakundaga umugore wawe hari abantu bamuhiga hari abantu bifuza urwo rugo urimo bashaka ngo uruvemo barujyemo hari abantu bifuza ubuzima bwawe bashaka kugukuraho kugira ngo bajyeyo rero ikintu ugomba kumenya niba uje mu rugo hagarara kigabo rwana kigabo umenye ko uje mu ntambara kandi kurwana intambara icyiza kihari urabona umunsi w'ubukwe muri dote barakubwira ngo uyu ni umugore wawe wagera muri sivile bakavuga bati akira ngo dore usohokamo bakubwiye ngo ubaye umugabo ubaye umugore hanyuma byagera imbere y'imana bakavuga ngo icyo bafatanyije icyo imana yafatanyije ntawe ushobora kukirwanya ako kantu kajya kakuberaga pasiwadi muri ya ntambara uvuge ngo nubwo ndi kurwana intambara ndi umutsinzi ndimo ndarwanya intambara ariko pasiwadi yanjye ni uko ngomba gutsinda so ugomba kubimenya nta mpamvu yo kudamarara nta mpamvu yo kwicara ngo ushyire ukuguru ku kundi ngo twararutashye nta mpamvu yo kwicara ngo uvuge uti icyo nashakaga kirarangiye kanaka twamurwaniraga uyu munsi igikombe ndakegukanye ngo ugeze mugenzi wawe mu nzu utangire umufate uko ushaka no menya ngo umunsi wakoze ubukwe watangiye urugo watangiye washoje babyita gusoza intambara yego washoje intambara uradeclare intambara la guerre biratangiye kandi ufashe intwaro ubwo ni ukuvuga ngo nk'iki ugiye kwiga ikintu cyose kizatuma unezerwa ugomba gushakisha ikintu cyose kizatuma uba muri ruriya rugo nta muntu ukunyeganyeje nta kintu kigukuyemo yaba umuntu yaba mu isi y'umwuka ibyarwanyije ababyeyi bawe biracyahari ibyarwanyije uriya muturanyi byatumye atubaka birahari ibyatumye so wanyu atubaka birahari ibyatumye babyara wawe atubaka birahari ibyatumye bandi bananirwa birahari so ugomba kumenya neza ko wowe ugiye guhagurukira kurwana urwo rugamba mu buryo bwose mu buryo bwo gushaka ubumenyi mu buryo bwo kuyaranja ukajya ushaka utuhengereza turyoshye ugasohoka n'umubanyi wawe ukamugirira neza ukarera abana ukamenya gushaka amafaranga ariko ugataha mu rugo ukamenya ahandi benshi bagwiriye mu byo baguyeho bavuga uti nyaruneka reka mfate ndebe ko hari Yesu yagaruka tukiri kumwe cyangwa tukazatandukanwa n'urupfu benshi bifuza urupfu bakaruha izina rya Yesu
Imana idutabare kandi turengere. Rero kuri Irisa TV twababwiye uko tuzagenda tubabwira amabanga atandukanye, twabemereye uko tuzagenda tubabwira ibintu twungutse, ibintu twize, ibintu turi ku aplika bigakunda, n'ibindi tugenda duhanahana courage, tuvuga tuti take courage, ibi bintu bizakunda, byanze bikunze bizakunda, byanze bikunze uyu mudaimoni witwa divorce azatsindwa mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu iki kintu kizatsindwa. Tugomba kugira urugo rwiza. Amabanga ane yo kubaka urugo rwiza tumaze kuyabonera hamwe. Turayakunze, turayishimiye nkuko twabyiganye, tugomba kubikurikiza neza. Mukore subscribe kugira ngo ibiganiro bitamuzabibone, mukore share, mukore like, mutwandikire mutubwire ama commentaire atandukanye kugira ngo turebe ko twarushaho ubutaka kubikora neza birenze ubu, cyangwa se niba twanabikoze neza mutubwire ngo mwabikoze neza. Turabashimiye cyane, Imana yo mwishuri dufashe ku aplika yo mabanga ane, na rugo ruri perfect rubaho. Mugenzi wawe afite intege nke ziwe, nawe urazifite intege nke. Nta rugo rubura up and down defi. Dufite twese uruganda ducamo rw'intambara, kandi tukamenya neza yuko aho mugenzi wawe mu mateka y'umukara agira, n'ubundi ugomba kumufasha no kujya umenya niba byazamutse cyangwa byamanutse. Ufite agatermometre, agatermotime, ku buryo umenya ngo ibihe asohoyemo mugenzi wanjye ni ibihe bimeze gutya. So nakagaruka rero kuri Irisa TV, turabakunda kandi turabishimiye. Ciao.